ISRAEL MBONYI ni umuhanzi wubatse izina aba mu Rwanda, mu mahanga, East Africa, ku isi. Uyu ni umuhanzi wakunzwe n'abagore, akundwa n'abagabo, akundwa n'abasore, akundwa n'abakobwa. Niyo bigeze ku bakobwa bo biba ari agahebuzo, biba ari ibintu bidasanzwe cyane. Ngo ikaze muri iki kiganiro tujye kuganira kwa perezida babiri. ISRAEL MBONYI yaba yarasuhuje mu Biganza. ISRAEL MBONYI ni umuhanzi ufite agaciro hano mu Rwanda ndetse n'ahandi hantu henshi hatandukanye. Urabona ko byari ibintu bidasanzwe, yo kwereka video idasanzwe. ISRAEL MBONYI arimo arasohoza perezida His Excellency President Paul Kagame, nyakubahwa Paul Kagame, yego, hamwe His Excellency Ruto William wa Kenya, irimo arabasuhuza bakora mu Biganza. ISRAEL MBONYI yakoze tour ajya muri Kenya, ngira ngo niho bahuriye, ngira ngo mugiye kubireba, no kwireba iyi video. Murabona ko uriya Ruto ari imbere kuri stage ari kumwe na ISRAEL MBONYI. Murabona ko ni ibintu bidasanzwe. By the way, mtacha hizo vitu because biva mu bakristo bikajya no mu nzego za leta cyangwa se mu nzego zo hejuru. Akundwa n'abantu benshi b'ingeri zose, hari abikorera, ari aba investors, ari abayobozi bo mu rwego rwo hejuru rwose. ISRAEL MBONYI ikamushimira cyane, nawe yumviye iyi video izamugeraho kabisa. Akundwa n'abantu benshi kabisa, kandi afite impano idasanzwe. Uriya no gukundwa ni impano, uriya kuzagera ku rwego perezida abona nawe akakubwira ati komereza aho ngaho, ni ikintu kidasanzwe. Rero iyi video navuze ntireka nawe nyikore, mureba agaciro k'umuntu, ukuntu Imana igira neza kabisa. Koze mu biganza bya William Ruto, His Excellency of Kenya, akora no mu biganza bya His Excellency Paul Kagame. Umva ni ikintu kidasanzwe, inshuti zanjye, ikintu kidasanzwe. Twese turaziranye, urukumva iyi video ikintu kidasanzwe, kandi ntabwo ari amahirwe apfa kuboneka gutyo gusa, n'ibikorwa. ISRAEL MBONYI rero afite ibikorwa byinshi byiza bitandukanye byatumye aba icyamamare. Reka duhere ku ndirimbo asohora zirimo ubutumwa. Indirimbo ISRAEL MBONYI asohora nta muntu zidafasha, ari umuntu urwaye, ari umuntu uri mu kazi, ari umuntu umaze iminsi yarihebye. Indirimbo za ISRAEL MBONYI ni indirimbo zigarura umuntu muri mood mu buryo budasanzwe, ukumva mood iragarutse. Ni ukuri iki kintu ISRAEL MBONYI ni ikintu arusha abantu benshi, kandi uburyo cyaririmbamo ashyiramo innovation mu buryo butangaje cyane. Niyo mpamvu arakora mu nzego za leta, anyway, aho buri wese akorera. Ni ukuri indirimbo ziwarazikina, yewe na wa muhinzi cyangwa se wa muntu wirirwa atunda imizigo ku gare ndetse n'ahandi, indirimbo za ISRAEL MBONYI zimugeraho. Ikindi, ISRAEL MBONYI mbese afite imyitwarire myiza ijyanye n'ibyo abaririmba. Urumva ni ikintu kidasanzwe gituma akundwa, kandi ikindi azi gucreatinga umuziki uri kuri standard, navuga international standard level. Umuziki wiwe uri ku rwego mpuzamahanga, ntabwo umuziki uciriritse gutya, no. Jemana se ndimo ndibabwira kandi mufate nk'ukuri, ago mvuga iki kiganiro kugira ngo wenda mwumve ngo kingo, no. ISRAEL MBONYI uzatega amatwi umuziki wiwe uzumva rwose ari ikintu kidasanzwe cyane. Impamvu nakoze iyi video ni ukugira ngo nyine mbireka agaciro w'umuhanzi. Nkunda kumukora ibiganiro byinshi kuko ngewe yarandenze kabisa, ni ikintu kidasanzwe aho umuhanzi agira ku rwego rwo gukora abaperesida mu Biganza. His Excellencies, so it's amazing, it's a fantastic thing. So and for you have to praise about this, so that's why akundwa n'abanyarwanda. Noneho iyo bigeze muri Kenya ni agahebuzo. Kuri ndirimbo yitwa ngo ni Nasiri na Yesu, ni ibintu bidasanzwe. Noneho ikiganiro nakozeho yagiye mu Burundi, ubundi agisohoka nko mu ndege cyangwa se akiva mu modoka, abanyamakuru, abantu
bafite amafimba babyita amafimba mu Kinyarwanda. Israel Mbonyi ni muntu ki umva akantu ko kuvuga ngo uyu muntu ni muntu ki se sagera hano ryari ni ikintu kidasanzwe ro nshuti zanjye. Israel Mbonyi ni umuhanzi komeye ku rwego rwo hejuru, not only in Rwanda but in and also in Kenya and the whole world. There's some people that they follow and this use hymns, songs and gospel song. That thing that's very good. Banyuramo no mu Cyongereza kugira ngo mucyumve. Mwongera mubona amafoto asuhuza His Excellency Paul Kagame mu Biganza. Akubwira ati rero hanga Israel Mbonyi komereza aho ngaho muhungu, komereza aho ngaho yango komeze utera imbere ujejoro. Umva ibintu bidasanzwe akundwa n'abanyakenya. Perezida aho byageze His Excellency Ruto William aho yavuze ati ntawakira ngo ukore mu Biganza Israel Mbonyi akuriyetinze ikintu kidasanzwe muri gospel. Ni ikintu kidasanzwe rero bagahebuze bigeze mu ndirimbo z'isi ugasanga uretse na levels on YouTube nta muntu umufata kabisa. Muri East Africa ari mu bantu batanu ba mbere bakunzwe cyane mu ndirimbo ari za gospel R&B ndetse n'izindi. Umuntu udasanzwe Israel Mbonyi kabisa, umuntu udasanzwe. Niyo mpamvu rero mba mukora ibiganiro kugira ngo mwongere mu mwumve umufate mu mutwe. Reka rero nsoreza ahangaha kugira ngo mukomeze kugira ibihe byiza. Ndabakunda cyane. Ngira ngo tuzongera dusubire ku yindi video. Kuri subscribe na bwa mbere kugira ngo uzajye ukomeza kugezwaho n'izindi video zitandukanye ngenda mbagezaho. Njyewe mwe muri kumwe nitwa Nige n'amanase. Ciao naho butaha. Hari igitekerezo inyunganizi y'ikiganiro wifuza kuzatugezaho abajyampamagara kamwe ngo uzatugeze ikiganiro iki niki, ariko byize byanditse muri comment kugira ngo mpite bana buryo bworoshye. Yego samumfashije cyane nk'abantu banje. Hanyuma mbashimira uruhare mukomeza kugira amakuru mu kuzamuka kwa Gospel City TV. Mani bahereze mu gishaka ibakomereze imirimo yanyu mukora itandukanye. Ndakunda cyane mukomeze kugira ibihe byiza.